Bimeze bite bantu banje? Ibintu bimeze neza. Okay, ngarutse nka wa muhungu wanyu kamba ewana, ibintu ugiye kubagezaho none umva ni gutya, ni gutya, ni gutya byataye. Ni fire, ni fire. Boga wowe. Ni fresh, ni fresh. Ibintu bimeze neza narebe. Ewana, nari. Iyi mihanda noneho ngo bije bimeze bite? Iyi mihanda ndabona bikomeje kugorana. Noheli wayibonye se? Ego ko Noheli ibintu byose bimeze neza, abakobwa rwose umva. Wariye, wanyweye? Ego ko nta bintu ntabwo byangiza, ariko ngo abakobwa muri iyi minsi ngo ibintu bimeze nabi byataye. Wateye igitwe se? Ego, oya. Ah. Wapi, ibyo bintu wapi man, wibizana ahubwo man. Wari inkuru nabonye imihanda, urumva, uruvuga ko yuko ngo Toxic ngo muri iyi minsi nyine ngo wakoze impanuka, ngo ibiki n'ibiki, sinzi. Ahubwo se, ahubwo wowe urabizi Toxic, kandi kumva imihanda bavuga ngo yagonze polisi ngo ahita ipfa, sinzi nyine, nanjye ndi kubyumva gutya. Hari icyo ubizi hose? Wowe reka mubwire ukuntu ibintu byagenze, nta nubwo ufite amakuru neza. Rero ni kuvuga yuko nyine urabona ijoro ry'ejo bundi nyine bavuga ko Toxic yagonze umuntu. Biragaragara ko yuko ngo ejo bundi ngo yari yanywereye ahantu, urabona ko ari we nyine muri iyi minsi ari gukora ubu DJ aramunyuze muri Kigali Universe, uriya mukire wacu Coach Gael. Urabona ko Coach Gael muri iyi minsi ibintu bimeze neza. Ibintu Urumva? bimeze neza. Biri kuvuga yuko nyine akimara kuva mu ijoro rya kango pozinga gute ya man, biri kuvuga ko uko urumva ubundi ukuntu Toxic ibintu byatangiye, urumva, bivuga yuko Toxic nyine ngo yari yaraye mu kabari, urumva, ngo yaraye mu kazi. Mu mbari, ari mu kazi. Ya, uri kuvuga ariko ngo hari umukobwa muri iyi minsi nyine ngo bari bararanye, uri kumva? Yego. Urabizi ko Toxic afite umwana nyine ari n'umumetisi nyine ku papa, ari n'umushinga, so ubizi ibyo bintu se? Ndarabyumvisha ngo. Ari nawe yatsindiye isoko ry'uriya mufungo wo kwa Coach Gael. Ah, ayo makuru urayazi neza? Ndayazi. Okay, biravuga yuko rero yaturutse mu mujyi mu gicamunsi nyine, ari mu gitondo byatari. Yafatiwe Avuye mu kazi kabisa. Avuye mu kazi man, bavuga ko yuko nyine ngo yari yananyweye n'ibintu, ariko ibyo bintu Ya, ntabwo yabura kwita no se umuntu uba uri gukorera mu mbari. Nyine biri kuvuga yuko nyine yaramanutse, abaturage bavuze ko ukatinze none.